ni hari abantu mfite friend benshi cyane, ni hari abantu nasuhuza cyane rwose. Murakore ntabwo navuga umwe ntabwo nabishobora, cyane cyane ndasuhuza abantu mperutse gusura imyaka nk'ibiri ishize, abantu bari Finland, nasuye Finland, ndabasuhuza abantu abafriend banjye ari mu Holandi, hari ubita Fidel mu Holandi, namwe data bita Kanyoni nawe mu Holandi, hari abandi bitwa ba Mutoni bari Londres, abandi bafriend banjye bari Paris mu mujyi wa Lille, bari muri Afrika, cyane cyane ndadasuhuza ahantu nakoraga ibengera, ndabizi bazumva kino kiganiro, ndabasuhuje cyane, nagira ibihe byiza cyane, naho nize Gatagara, ndabasuhuza ni benshi cyane, n'abandi bafriend banjye bari muri Uganda, no mu Rwanda ahantu hatandukanye hose nabaye, no mu masitade atandukanye hano muri Amerika, mwese ndabasuhuje kandi ndabakunda, mugira ibihe byiza. Bakoze cyane. Se ubundi kuki nubwo twagusezereye usuhuje abantu bo muri Lille mu Bufaransa babashuje mu Gifaransa? Igifaransa batabaza kunseka kuko nageze mu Bufaransa, nize mu Gifaransa, ariko nagezeyo mbona Igifaransa ndi kuvuga, ndavuga ati abatwigishe baza batarize Igifaransa kabisa, kuko abo bashiki ba Vandame bitwa ba Rusne ba Mutoni, babaye Abafaransa bavuga icyo Igifaransa ntaho gihuriye n'icyacu kabisa. Abantu badukurikiye bataza kunseka kabisa, nzakivuga ikindi nabuta. Nongeye kugusuhuza kandi ari nako nkwihera ikaze ahangaha mu kiganiro cyacu gica ahangaha kuri The Wasa TV. Njyewe gusuhuza rero nitwa Rutimirwa, nkaba nongeye kuguha ikaze kandi nankubwira ngo aho waba uherereye hose ukomeze ugubwe neza, wowe wumva Ikinyarwanda ndetse n'Ikirundi. Ndabasuhuje rero mwese aho muherereye hose, Afrika, Aziya, Europe, Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Canada, Australia, mwese n'abandi bari ku mugabane wari wo wose kuri iyi si, mwese mwumve yuko basuhuje kandi mbahaye ikaze nk'uko bisanzwe. Birashoboka rero ko waba aho uherereye ushobora kuba utameze neza, dore ko iyi si yacu ibyiza n'ibibi bigenda bisimburana. Reka tukubwire ngo waba urware ubukira, kandi niba ufite ikibazo icyo ari cyo cyose, uyu munsi ni bibi ariko ejo bizagenda neza. Nk'uko bisanzwe rero tugenda tubazanira abatumirwa batandukanye mu rwego rwo kugira ngo dukomeze twigira kuri bo, ndetse namwe mudukurikiye ibitekerezo byanyu, dore ko ari nyamibwa. Murakoze rero kuba mukomeza kudutega amatwi, tunabashimire, tubonereho n'umwanya wo kubashimira mwese abagenda batwereka ko babana natwe umunsi ku wundi, kandi tunababwira ngo iyi si umunsi ku wundi ni ishuri tugenda twigira kuri bamwe, haba ari inshuti ndetse n'abavandimwe. Reka twihere rero umutumirwa wacu ikaze, araje atwibwire kugira ngo tuganire nawe tumuzi. Ikaze ahangaha kuri The Wasa TV. Turakwakiriye ahangaha kuri The Wasa TV. cyane. Murakoze Emi, tumaze kumenyerana, hano ubwa mbere ndisanga kuri icano yanyu. Nkuko rero hari abashyashya batanzi, nitwa Bineza Claude, ariko iryo nzwiho cyane rya Kazungu, ya Nagasirino, na banyise nkiri umwana,
kugeza n'ubu ngubu ahenshi ahantu nabaye niryo bazi. Nkaba ndi umugabo, nkaba mfite umugore umwe n'abana batatu, nkaba ntuye hano Dallas, mu mujyi wa Dallas mu ntara Texas, mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ndumva imyirondoro yabo ihagije. Murakoze. Irahagije rwose. Reka yenda mbere yuko dukomeza tukubaze gatoya kuri iryo zina. Ese Kazungu, wavuze amazina yawe wiswe n'ababyeyi cyangwa se yawe bwite yanditse cyangwa se mu ndangamuntu yawe, ariko wongeyeho ngo bakunda kukwita Kazungu. Kubera iki Kazungu? Narabajije na Kazungu naryo ntabwo naryise, ahubwo wenda abakira atara wenda abana b'ubungubu turi no mahanga. Kera dukiri muri Kongo, benshi barabizi, umwana yaravukaga, abavandimwe abaturanyi bakaza, ibyo bita ngo kurya ubunyano, bakaza abana batoya bakaza bakabatekera, bakita amazina, na ba nyirasenge bakita amazina n'abandi b'umuryango. Ubwo rero nabajije ababyeyi bambwira ko navutse ndi inzobe cyane. Ubwo rero havamo umubyeyi, niba ari mukaka ntabwo nibuka neza. Nabibajije kera, noneho aravuga ngiye mwise Kazungu kuko asa n'abazungu. Ubwo izina buriya numvise Kazungu nibaza ko ari nka bya bindi bisanzwe by'utuzina tubyiniriro cyangwa se hari impamvu baba barakakwise. Ubwo njye numvaga ko byibura waba hari nk'ahantu wenda wari ufite n'imico y'abazungu, cyangwa se ukaba hari ibintu byatumye bakwitirira iryo zina ariko atari ababyeyi ryaturutseho. Ubwo rero murabyumvise mwese, mwumvise umutumirwa turi kumwe. Hari kuba muzi ku izina rya Kazungu, hari n'abamuzi ku izina rya Habineza. Mwese nta kibazo, ngira yababwiye byinshi bitandukanye kuri we. Uyu niwe rero tugiye kuganira nawe kuri uyu munsi. Nk'ubiye mu kiganiro cyacu ubushize watubwiye ko umaze imyaka irenga 9. Yenda kugira ngo 9 ntabwo iruzuye. Ijya kugera ni irenga 8. Bityo rero urumva ko hari byinshi uzi. Ubwo turashaka kugira ngo utubwire ubunararibonye ufite ku kintu kijyanye no kuzigama, cyane cyane ku bantu b'iwacu abimukira. Usanga ahangaha bigenda duhura n'ibibazo byinshi bitandukanye. Tugiye kuganira kuri iki kintu rero cyo kuzigama. Ese wumva kuzigama birashoboka ahangaha muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika? Murakoze cyane. Ni ikibazo cyiza, kandi iki ni ikibazo dufite muri community yacu atari twenyine. Gifitwe cyane cyane n'abanyamahanga, kuko ba nyiri igihugu urebye nta kibazo bafite kuko bo bayivukiyemo barabizi. Nk'uko nayo nabikomejeho ubushize, wenda abantu bazatureba bavuga ati se ko tubona adakuze cyane, ibibazo yajya yibona gute? Nababwiye ko nagerageje mu gihe nigaga Icyongereza, nagerageje kwihangira akazi. Nagize amahirwe yo gukorana n'abantu batandukanye, ari abakongomani, abarundi, abanyarwanda, ndetse n'abandi banyamahanga. Bafite abanepali bafrendi banjye. Ahantu nkorana n'ikigo cy'abazungu b'Abanyamerika. Mu by'ukuri nagiye mbonamo experience, hari n'amatraining bagiye batanga. Ariko ikintu gitangaje nuko abantu bacu ntabwo babyitabiraga, kandi abenshi ugasanga barabisuzuguye. Usengo hari umuntu akwigisha gukoresha amafaranga, ariko mu by'ukuri urabizi hari barabyigira. Umuntu akaba professeur yiga kujera umutungo, bakaba dogiteri imyaka n'imyaka. Ni ikibazo gikomeye cyane kiri no gusenya ingo zacu muri community yacu kubera ikibazo cyo gukoresha amafaranga mu muryango. Mu by'ukuri rero kuzigama birashoboka ahantu hose. Hari umuntu inshuti yanjye duturanye yarambwiye ngo banza we afite inyatsi. Ngeze aho ndamubwira ati ngiye ntabwo kubona muri Afurika inyatsi ntabwo nyemera. Ndamubwira ati inyatsi kugira ngo uzagerageze kwihari
uzafata amafaranga ashyire kuri konti ntujye kuyakuraho, uzasubira urebe nusanga ntayahari cyangwa bayakuye miliyoni nyatsi, cyangwa uzashyira ahantu mu nzu, abimukira benshi hari igihe bayabika mu nzu, hano babika byose biremewe, hari n'utubogisi bagurisha mu isoko tuyabika neza, nujya kwiyareba ukayabura bataciye urugi, umuntu mubana atayibye, wenda tuzareka iyo nyatsi ibaho. Rero mu by'ukuri kuzigama ni ikibazo gikomeye, noneho ukazigama ufite na dukeya. Twebwe abimukira dufite ikibazo ko abenshi tugira income cyangwa umushahara dukorera ni mukeya cyane ukurikije n'ubuzima bwa kino gihugu. Nk'uko warwibaje njye bifitemo na experience ntaza nangaha, kuko muri Afurika umuntu ashaka n'ubuzima kiri umwana, nigeze no gucuruzaho kere Igisenyi nkibana na mukaka, nacurujeho ngiye ntabwo bingora kubera ko umuntu abaye umucuruzi abazokoresha bafite experience. Kuzigama rero njya nkunda kubwira abantu, hari umuntu inshuti yanjye yambwiraga ngo dutembere mu isoko, amubwira ati nta muntu utembera mu isoko, kuko nujya gutembera mu isoko uzagende nta mafaranga ufite, amafaranga uzayasigiye mu rugo ujye gutembera mu isoko urebe, kubera ko nuramuka utembera ufite amafaranga kandi harimo ibintu biryoheye amaso, byanze bikunze uzatanga amafaranga, uzakoresha amafaranga kandi utabiteguye. Rero mu by'ukuri intangiriro yo kuzigama nige navugaga mu kanya, utangira kuzigama ni ukujya kure y'ibintu bishobora gutwara amadolari cyangwa amafaranga uko bayita hose aho uri. Iyo utagiye kure yabyo hari igihe uspendinga cyangwa ukoresha amafaranga utateguye n'ikintu bitari ngombwa. Urugero natanze mu kanya, ntabwo watembera mu isoko, ntabwo bibaho kereka utembeye wasize amafaranga, kuko amaso azakwereka ibintu byiza kandi utari ukeneye bitari ngombwa. Mu by'ukuri rero ukoresha amafaranga muri kino gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, igihugu cy'amahanga, biratugoye cyane kuko harimo ibintu byiza byinshi bikurura amaso kandi income yacu ari nkeya cyane. Ubwo rero nkuko warimbaje mu kanya gashize, kandi ukamenya urugero rwawe ukwiye kubamo. Hari umuntu twaganiraga ejo bundi ariko kumbwira ati rero iyo ubanye n'abakire, umuntu uhembwa 6,000 wowe uhembwa 2 ku kwezi, mukabana siruta nk'abagabo, azasengera nawe usengere, ubwo so umuntu muzagera mu buzima gute? Ntabwo urwo n'urugero nari ntanze. Ni ukuvuga ngo ntabwo bisobanuye ko niba uhembwa amaki wabana n'abandi bahembwa amaki, ariko niko bigiye gusa. Hari umuhungu twiganaga abanyagitarama, inshuti yanjye akunda kugira utuntu dusekeje cyane, niwe avugaga ngo muka atereshye ntaramukanya. Ni ukuvuga ngo niba ugiye mu bantu mu kigali cy'abantu bakize cyangwa ufite amafaranga menshi, nawe uzaspending of course wihagarareho mu buzima tubayemo. Ni ukuvuga rero ntabwo uzaba uhembwa amaki ufite amabilis menshi, ugomba kujya kure y'ibintu byatuma spending amafaranga arenze ayo ufite. Rero mu by'ukuri icyo kibazo kirahari, wenda nidukomeza tuza kukiganiraho, twibike mu miryango yacu, kuko hari ingo nyinshi nzi nagiye njya no gufasha, harimo zimwe zatandukanye, hari izindi ziri mu nzira zo gutandukana kubera iki kibazo cyo gukoresha amafaranga. Wenda wandikiye aho ngaho niba ari ikindi kibazo wambaza dukaza gukomeza murakoze. Ngira ngo birasobanutse, gusa nkuko wari ubikomojeho ibintu bikenewe cyane cyangwa se dushaka kumenya, kuko nk'uwo muntu wibaza akavuga ati nagerageje kuzigama biranga, cyangwa se nk'uwo muntu wavuze ngo yarazigamye agira inyatsi ngo byaramunaniye kubera iyo nyatsi. Reka tunayivugeho cyane, kuko nk'uwo wabivuze ushobora kuba atari umuntu umwe gusa, ushobora kuba ari ikibazo gifitwe n'abantu benshi, nyamara ari ikintu gishobora kuba abantu bakiganiraho, abantu bakaba bagira imyumvire itandukanye kuri iki kintu. Ese koko mu by'ukuri nk'uko wabitubwiye, watubwiye ko uwo muntu yemera ibintu by'inyatsi,
wowe wavuze kutemera inyatsi. yego ngira ngo nanjye ku giti cyanjye numva inyatsi itabaho, ahubwo biterwa n'uburyo umuntu yabyitwayemo. Nk'uko wari ubivuze rero, wari ukomeje ku kintu cyo kuvuga ngo amaboko atareshya ntaramukanye. Uranavuga uti iyo umuntu mutareshya byakabaye byiza wowe ubanza ukamenya uwo uri we, ntugire limite yo kubana n'abantu kubera mutareshya, ariko niba uri kumwe n'umuntu uri hejuru umenye wowe icyo uri cyo, n'uba uri kumwe n'umuntu mureshya nabwo bimenye, nabwo nubwo waba uri kumwe n'umuntu wowe witwa ko uri hejuru ye nawe umenye kubana nawe buri wese. ngira ngo ni ikintu cyiza cyane. Reka rero twibande ku bintu by'abantu b'iwacu cyangwa se abimukira dukunda guhura nabyo ahangaha. nk'uko wanagikomojeho, wakomoje ku kintu kijyanye n'imiryango, kuzigama cyane cyane mu miryango, dore ko burya umuryango iyo umeze nabi n'igihugu ntabwo kiba kimeze neza, byose bihera hasi mu miryango. None hari nk'abantu usanga imiryango batandukana bapfuye, ngira ngo wanagakomojeho imiryango cyangwa umugore n'umugabo bakunda gutandukana bazize umutungo, bapfuye umutungo wo mu rugo. Kandi noneho ugasanga uwo mutungo wabo bavuga ko bapfuye ntabwo ari na wa mutungo uhambaye cyane ngo wenda bapfuye inzu cyangwa bapfuye amasambu, dore ko ari byo bintu bikomeye cyane. Ugasanga bapfuye ibintu bitoya, amafaranga cyangwa se amadolari make cyane ashoboka, ugasanga atandukanije ingo. Ibyo byose ngira ngo ni muri bya bindi byo kutamenya cyangwa se kutagira ubumenyi bwo kuzigama. Ubwo utubwire umugore n'umugabo ahangaha muri Amerika cyangwa se n'iwacu aho twaturutse, ingo z'ahangaha mu kintu kijyanye no kuzigama, ariko nicyo turiho dushaka kwibandaho. Ingo z'ahangaha zifashe zite cyangwa se zibanye zite cyangwa se zifite nuwuhe mwuka uri hagati y'ingo zacu ahangaha mu kintu kijyanye no kuzigama? kugira ngo umuntu afite imyaka 40, afite imyaka 70 aribwo atangira gukora ku mafaranga. Abagore bo akazi kabo babagara bo mu rugo gusa barera abana, izo nshingano zabo. Umugabo ari we ushinzwe gushakira urugo imbereho, niba akoraga ku ifaranga natwo dukeya ku buryo bugoranye. Noneho bageze ahangaha, umugore abonye umushahara we nk'uko bivuze, nta mitungo bapfa, ahubwo ni wa mushahara, kagashahara buri wese akorera ukajera. Noneho ngo bagakire hamwe bikaba ikibazo. Experience maze kubona, wenda ntagira bahabanira amabuye, nuko ahanini ibibazo biba ahanini n'abagabo babitera. Kubera iki? Wenda nabishyira mu byiciro nka bibiri. Hari abagabo bari mu kigero cyanjye, mu kigero cyawe, abagabo bashakiye hano muri Amerika. Abo ngabo urebye nta bibazo bafite by'umutungo, ni kuwukoresha, kuko barubahana. Ntiwakanga umugore zana amafaranga nige mutware yabike, mperezo nshaka, umugore agusabe. Ariko ababyeyi bacu kubera ko kuva bashaka bari batoya uko bakoze generasiyo yabo, umugabo yari umutware w'urugo. Umugore akumva ko akantu kose agomba gasaba umugabo. Ubwo rero tugeze hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, umugore nawe uko yavutse, uko yakuze, abona n'ababyeyi be umutware ari umugabo, ageze hano afata umushahara we agana ceke, ntabwo azayazana yose ngo yahereze umugabo. Noneho ngo najya kugura n'igitenge abonye kunze yagiye ku kazi ngo abanze gusaba umugabo. Noneho ni nicyo kibazo gikomeye kiri hano, gishenye hanini ingo z'abantu bakuze bashakiye muri Afurika. Urebye nawe uzakora ubushakashatsi, abashakiye hano icyo kibazo ntabwo gifite. Guhuza ngo bumvikane gukoresha amafaranga. Kandi icyo namaze kubona,
aba ingo nyinshi niko bimeze, nubwo hari byagaragaye hanze, hari abandi bitari byagaragara. Mu myaka 5 iri imbere nyo kubibona, community yacu tuzabona ikibazo gikomeye cyane, kubona ababyeyi bakuze barakwiye gusazira mu rugo, bazagenda bajya hanze kubera iki kibazo cy'umutungo ukoresha kwuzigama, kandi ni ikibazo gikomeye cyane. Icyo nemera ngewe nuko umuntu ajya gukora business imwinjiriza ari ukubera afite hano aturuka. Inama natanga nuko aho uri naho ngaho uri nyine utuye, aho uri kurara, banza washaka iterambere ryaho uri. Iterambere mvuga umwimukira wese indoto ze nuko ngewe ntabwo mbona koko ngihunga, twarahunze igihe kirekire, ariko ngewe ntabwo sinzi wowe kwibona n'undi uko ayibona, buri wese agira uko atekereza. Buri wese abenshi bafite viziyo, nk'uko nabivuze muri generation yacu yuko bagomba hano niho twageze, ubu niho turi. Abenshi barateganya nibura nashaka inzu, afata inzu y'ideni nkayishyura buhoro buhoro. None hariho abaje kera bamaze no kuzishyura, nibura niba iyo nzu nayo ifite no kuyishyura bigoye ko ibiciro biri hejuru cyane, ntabwo ari nzo dukodesha. Iyo ukodesha ugenda ushakira makeya. Rero niba iyo nzu wayigezemo ukabona abana bari gukora n'umugore cyangwa ufite umushahara umeze neza, no muri Afurika bakwizigamira. Ariko nabwo nyamunda kubwira bene wacu, kubera ko amateka yacu ahari ntabwo twigeze tugira n'inzu, ntabwo business kwinjiriza ari ngombwa inzu. Kuko inzu uragira inzu mahoko, niba umuntu nemera, niba inzu yubatse ukayubaka n'ahantu heza, cyangwa ukayubaka inzu inafatika, nawe izakwinjiriza. Use rubaka inzu y'ibyondo n'umunyamerika, uyubaka igicanga, use yubatse n'igoma, nindemo azayikodesha akwicura ngaho. Uzasanga uzatangira no kwivugurura, nta na kimwe cya kabiri wayitanzeho. Ubwo rero gukorera aho twavuye, hano ufite aho uturuka, hano warizigamiye, hano ndabyemera. Ariko ikibazo ntabwo wambwira ngo urasiga ufite abana hano, ufite abana bagirenga 5, ushaka ufite na 2, udufaranga ubonye utwohereje kujya gukora umushinga. Ubwo se hano ugize ikibazo, ubwo se ukoze impanuka, hari igihe umugore n'umugabo mugenda imodoka mugakora impanuka, ntimufite na kwishyura n'amezi 6. None se ubwo urumva atari ikibazo gikomeye cyane? Niba ushaka kugenda ukajya muri business udafite na income, udufaranga ku ruhande tukabukavaringa amezi 6 kwishyura inzu, utayafite ukajya gukora imishinga hanze y'igihugu kandi utuye hano, ari ikibazo gikomeye cyane. Nk'uko umutumirwa wacu abivuze, ni ikintu cyumvikana burya iyo abantu bashyize hamwe ibintu byose bigenda neza. Iyo rero bitangiye, cyangwa se nk'uko abanyarwanda bavuga ko bijya gutangira bica amarenga, burya iyo mutangiye kudahuza biba bica amarenga yo gushyira ndetse no kuba mwatandukana. Kuko birumvikana ko niba mwarabanye nk'umugore n'umugabo, mugomba kuba bamwe kandi mukanashyira hamwe. Ni ikintu cyumvikana rero. Twebwe rero nk'abimukira bari muri iki gihugu, twagira ngo tugane ku musozo, ariko utange nk'inama ku bantu bari bafite imyumvire yo kuzigama, baha inama kandi unagira n'icyo utangaho inama ku bintu bijyanye n'imibanire y'abantu. Urumva ko kuzigama hari aho bihuriye no kuba n'imibanire myiza. Tubwire gatoya ugira inama ku bantu batari bazi yuko kuzigama ahangaha ushobora kuzigama, cyangwa se batari babizi neza, ubagire nk'inama, ndetse unatange n'inama ku miryango myinshi idashyira hamwe kuri ubwo mu bundi buryo, nubwo bitaba ari kuzigama, ariko ugasanga yenda kuzigama bashobora kuba bashyize hamwe ariko badashyize hamwe ku bindi. Murakoze cyane. Ni ikibazo cyiza cyane tugomba gutanga, cyane cyane nk'abantu bafite imiryango. Noneho ndibanda nko ku bantu bakuze cyane n'abakeneza inama, kuko ahanini hari igihe banahomba bakihombya
kubera gutumvikana. Niba mugize amahirwe mukaba mugifite abana batarashaka bakiri mu rugo, niba ise azakoresha amafaranga ye nyina akageraye, uraza ko bizagenda bazahomba amafaranga y'umwana, umwana yapfusha ubusa. Mu gihe bari kuba bakize hamwe bari guprofita umwana mu gihe ataragenda akiri mu nzu, ku mushahara we ntawupfusha ubusa. Umwana buriya ntabwo umwana agorana. Umwana iyo abonye nyine nta mutekano, nta gahunda iri mu nzu, nawe akora ibyo yishakiye. Kandi ibyo nawe bikazamwafekita mu kuzubaka urugo rwe. By'ukuri rero icyo nabasaba ni uko mwashyira hamwe. Ndasubira inyuma gatoya, ibyo byose byo gushyira hamwe binaturuka ku mutekano. Abagabo nkaba nasaba ababyeyi bacu abagabo muri abatware, umuco wacu ni kwivuga, ariko ibintu byarahindutse. Hari umusaza w'inshuti yanjye twaganiraga ejo bundi, namusuye ari kumbwira ati muzehe dufite ikibazo gikomeye, ibintu byarahindutse ntimwamenye ko byahindutse. Mwebwe mushaka kugira ngo tubeho nko muri Afurika kandi turi muri Amerika. Ntabwo wabwira umwana wawe ngo abeho nko muri Afurika kandi ari muri Amerika. Ntabwo byajyana, nta nubwo byahura. N'umugore ntibyahura. Ntabwo umugore niba yambaye ibitenge bitatu nta kintu agira gusaba, ubu ngubu azakenera 40 kubera ko azacekeye. Ubwo rero ubutware bwawe, kubera wavuye mu gihugu cyawe, ubutware bwawe buzagira bugabana. Rero ukwiye kwiyoroshya mugahuza. Niba ufite n'abana, niba n'umugore agusuzuguye, uko hari n'abagore, mvuge no ku bagore, hari abagore bavuga ati nanjye nikira nkandamiza, nikira nkubita, nanjye ngeze mu gihugu kindengera, nanjye agashakira ngo yihorere. Ugasanga umugabo noneho nabwo abutwara bukuyeho, noneho agiye kumugira nkaho ntacyo avuze, kandi mu by'ukuri urumva nawe yamubangamiye. Ahubwo hano ni ukoroherana, mwese mukicisha bugufi mugashyira hamwe, kandi mbere na mbere inama natanga mukazigamira aho muri ni aho ngaho muri kurara, aho abana bari kwiga. Mwamara kuzigama mubonye aho kuba, n'abo bana mukaprofita. Hari umusaza nagiraga inama, niba ufite abana 3 bari gukora, ubwo yari kumbwira ngo agiye kugura niba ari ikibanza igicanga niba ari hehe. Turi guseka ni kuvuga ati se wareka nkaguha ikibibwe ku buntu wewe kwirirwa ukigura, nakubwira ukazakijyanira ubuntu turi kujokinga. Rero mu by'ukuri niba ufite umuryango, ufite amahirwe, profita abana, urebe ko bazanashaka bakajya mu ngo zabo bagusigiye baze, cyangwa bagusigiye aho uri fondasiyo, noneho uzasigara urwara n'ubuzima. Abana nabo baragiye gushaka ubwabo, ariko sinkubujije kwiteganyiriza muri Afurika, iteganyiriza ariko hano ufite ahantu uturuka, ufite ahantu ubuye. Nuba niyo nama natanga. Shimira cyane umutumirwa uburyo yatubaye hafi ndetse yadufashije muri byinshi cyane, mu bitekerezo byinshi, hari byinshi twungukiyemo. Turamushimiye cyane, ngo n'ubutaha nitwongera kumukenera tuzamubona, kandi ngira ngo azabitwemerera. Turagushimiye rero kuba wabanye natwe, n'ibitekerezo byiza. Imana ikomeze yagura ibitekerezo byawe, kandi ikomeze guhe n'umugisha wo kwihangana no kuba wemeye kuza kubana natwe nka The Uwase TV muri iki kiganiro. Imana iguhe umugisha. Murakoze cyane, reka tubashimire natwe. Mu by'ukuri namwe Imana izibashoboza, kandi umurimo mwiza mwatangiye. Ubu tugeze mu gihe cy'ikoranabuhanga, nk'ubu abantu bari ku isi hose bazabona ikiganiro, kandi nzi ko hari abo kizafasha. Mu by'ukuri namwe imbaraga mushyira mu gukora kano kazi, kandi bizafasha benshi. Tuzakomeza kugira turi kungurana ibitekerezo. Mu by'ukuri rero natwe turagushimiye cyane. Courage, ntugacike intege. Icyo dukeneye ni uko twakubaka sosiyete zacu. Ubutaha nibikunda nabwo tuzaganira, tuganire ku kindi. Murakoze cyane, kandi n'abadukurikiye ndabashimye mwese bari mu mpande zitandukanye, mwese ndabashuje. Sinzi niba wanyemerera ngasuhuzana, hari abantu veterafureni benshi cyane, hari abantu nasuhuza cyane rwose. Murakoze, ntabwo navuga mwemwe, ntabwo nabishobora. Cyane ndasuhuza abantu mperutse gusura imyaka nk'ibiri ishize, abantu bari Finland, nasuye Finland, ndabasuhuza. Abafureni banjye ari mu Holandi, hari ubita Fidel mu Holandi,
na mwene data bita Kanyoni nawe mu Buholandi, hari abandi bitwa ba Mutoni bari Londres, abandi bafrendi banjye bari Paris mujyi wa Lille, bari muri Afrika, cyane cyane ndadasuza ahantu nakoraga ibengera, ndabizi bazumva kino kiganiro, ndabasuje cyane, nahagira ibihe byiza cyane, naho nize Gatagara, ndabasuhuza ni benshi cyane, n'abandi bafrendi banjye bari muri Uganda, no mu Rwanda ahantu hatandukanye hose nabaye, no mu masitade atandukanye hano muri Amerika. Mwese ndabashuje kandi ndabakunda mu gihe byiza. Bakoze cyane. Se ubundi kuki nubwo twagusezereye usuhuje abantu bo muri Lille mu Bufaransa babashuje mu Gifaransa? Igifaransa batabaza kunseka kuko nageze mu Bufaransa, nageze mu Bufaransa, nize mu Gifaransa, ariko nagezeyo mbona Igifaransa ndi kuvuga, ndavuga ati abatwigishe baza atari Abafaransa, batarize Igifaransa kabisa, kuko abo bashiki bavandamwe bitwa ba Rusine ba Mutoni, babaye Abafaransa, bavuga icyo Igifaransa ntaho gihuriye n'icyacu kabisa. Abantu badukurikiye bataza kunseka kabisa, nzakivuga ikindi urakoze cyane kandi wakoze cyane, bashimye.